Bizaba ari. Noneho niba umuntu nka Jolly ashobora gutuma mwakwibaza ngo abaruta Jolly bangana iki mu gihugu, twaba dushize. Ngewe ikibazo noneho nta nubwo Jolly namugiraho Juzi. ikibazo. Eti ni ukweli msichana aitwaye Miss Jolly kutoka Rwanda yawezekana ni mpenzi wa huyu milionea au bilionea kutoka Tanzania, na hivi ninavyoongea na wewe. Iza Mutesi Jolly rero zihagaze zitya. Mutesi mwamubonye, Mutesi mwamubonye ukuntu ari umunyepolitike wa danger. Mutesi mwamubonye ukuntu ari umunyepolitike wa danger, ngo bamuhakinze. Godfather, kuanzia leo mpaka kesho, yani nitakuletea ushahidi wa vipeperushi kutoka Tanzania wakizungumzia huyu demu, kwa sababu watu wengi B'abana b'abahanga bafite ikintu bita connection, Mutesi Jolly, she's number one mu bana b'abakobwa bakoresheje ubwenge kurusha ukuntu bakoresheje umubiri. Bro, niba twaramubonye ari muri ziriya deal, ibinyamakuru byaranditse, ambasade y'u Rwanda muri South Africa ngo nibo bentervenye kugira ngo Mutesi Jolly batamurya miliyoni y'amadolari. Ubu ngubu nibwo ndi kubikurura nkabona connection y'uyu mukobwa, she's something else. Uyu mutipe adusobanuriye ko we yiboneye Mutesi Jolly ajya kumufata ku kibuga cy'indege birenze Ushobora rimwe. kumukoraho comment ku biganiro yakoze, ku mvugo ze zimwe zumvikana nabi cyangwa neza, nk'uko nawe yakora comment ku byanjye nabi cyangwa neza, ariko ikibazo ndi busigarane. Ejo twumvise ngo bashwanye, naho byaba bituruka? Ntabwo aricyo kizasobanura gushwana kwabo, ariko impamvu yo gushwana ishobora kuba iyo. Ngaho. Baranamenyaniye kuri Facebook. Ese muko niko musore ubwirwa n'iki arakara bigenze bite? Iyo baganira se ntabyumva? Iyo ari mu ruhame se agenda, ubona abantu babona ari umuntu wiyubashye cyangwa utesha agaciro ko mwabonaniye kuri Facebook? None se uburyo nsamo ubu buryo nsamo ndi mu kiganiro niko nsa iyo ndi mu rugo ntetse? Yoye. None se kuki wumva ko umuntu muvugana kuri Facebook ibyo mwavuganye ariko kuri kandi yateguye projet mugiye kuganira, yateguye ikiganiro? Aguha ibyo yahisemo. None ariko muhurira mu isoko acuruza bitunguranye, muhurira ku kiriyo waramubonye agenda, uzi niba agira amaguru cyangwa atayagira, uzi niba anywa urumogi cyangwa atarunywa, Ngaho. ko aguhamagara amaze kujya muri leta nzima. Amakuru ari kuva munsi y'ikirunga aravuga ko Mutesi Jolly amaze guhura n'uyu mugwizatunga cyangwa n'uyu muherwe ibi inshuro irenze imwe, nako inshuro zirenze enye. Mutesi Jolly akoze ubukwe Miss mu bucuruzi bw'intwaro, kuko niba akundana na Rugumu nk'uko bari kubitubwira, kandi bakavuga ko bahuye bagiye gukorana business, bahuye bagiye kuganira kuri business. Amakuru mfite ngo urukundo rwe n'uyu mugabo bita Saidi umuhanga, munyumve neza, umuntu bita Raila Odinga. Raila Odinga, Mutesi Jolly ngo yabonye uyu mugabo ngo ni inshuti ya Rugumu, ngo yabonye Mutesi Jolly muri Oxford aravuga ati: "Oya, Wa mwana we, ukeneye imbaraga zigusunika, amafaranga n'ubuhanga n'igitinyiro." Raila Odinga ahita abwira Saidi Rugumu, aravuga ati: Indege wari ugiye kohereza muri Russia yihindukiza icyerekezo, erekera mu Bwongereza, nabonye umuntu ushobora kubona kandi bikagenda neza." Habayeho inama y'igitaraganya. Umuntu bita Raila Odinga amaze kureba ubwenge bwa Mutesi Jolly ahita amuhereza connection n'umuntu bita Rugumu, ariko ibi ngibi abikora mu rwego rwo kugira ngo bakorane, kuko uyu mugabo agira ikintu cya orphelinat, kandi Raila yari amaze kubona imbaraga Mutesi Jolly afite na speech yari amaze gutanga. Hanyuma Rugumu icyo gihe mwibuke ko ni umudivorce, nta mugore afite. Bro, ibyari business, ngo umugabo agwa mu rukundo, aragarama amaguru ayamanika hariya, aravuga ati: "Ibyanjye byose ndabiguhaye." Urukundo rurangiriraho. I mean, ibyari business bivamo urukundo. Ahubwo nkibaza, uyu mugabo mwe mwabirebye, Mutesi Jolly aramufollowinga mama yake na muzara tate ubwo n'urukundo, ahubwo barahujwe na business. Tugaruke kuri iyi business, business yahuje Rugumu na Mutesi Jolly ni iyihe, ko uyu mugabo acuruza intwaro?